nongeye kubasuhuza Abavip mumeze neza aho muri mwese nkuko mubizi nongeye kubabera cyane murakoze cyane kuba muduheye opportunity yo kugaruka ku matelefone yanyu mu mateleviziyo yanyu twatujeganira namwe cya kiganiro Abavip TV tuganira ubwenge bwa buri munsi business ndetse na entrepreneurship ariko rimwe na rimwe dukunda kwazanira ibintu special tukabazanira abantu tuganira nabo twabasha kwigiraho ibintu bimwe na bimwe twabasha kubamenya mu buryo butandukanye so nkuko musanzwe mumenyereye Coach Gael yours truly mukamubizi hanyuma nkuko mubizi niba rugambira ubonyesha ikiganiro kubugize icyo kuvuga uti nibiki kurikirana ibigano dukora n'ibigano bijyanye no kwiteza imbere na business so subscribe liking buy na so uyu munsi muri studio zacu dufite umutumirwa udasanzwe my brother I think he's one of the most talented guys yibishe ku kintu cya music ariko uyu munsi ntabwo tuzoganira gusa nayo kuri music ahubwo tuganira nawe mumenye uwo ari we ese umuntu ukora music muri Afrika iwacu muri East Africa Burundi Rwanda Congo yabasha gukora ibindi bintu birenze music uyu munsi abantu batoya abakuru bari mu rungano barabasha kugira icyo bigira kuri uyu mugabo mu buzima bwe yabayeho aho yaciye ibyo yaciyemo challenges ibyo akora outside music n'iki byose ariko mbere yuko muhangire cyabibwire so uyu ni umuririmbyi iwacu mu Rwanda Platini P iyo P baba my brother Maguya umeze bien cyane I'm good nice actually umujye bakoje gusanga turi n'aba twins right yeah sure turi n'aba twins imyaka abatranga nani ibyo byose so arutari aba twins ni mu mufuka ako nzamufata vuba so ubwo cyera vugaga so iyo P reka cyo ndetse kugikumbuye kukivugaho so iyo P Platini he's one of actually the best in Rwanda muri East Africa bakora music ari mu bantu bakora every month ari mu bantu bakora cyane music not only that actually afite hit igiye nkunda cyane Shumuleta thank you so much and that's I think Shumuleta should kuba my song of the year every year thank you so much ni byiza so cyane akaba ari umwe mu bahanzi actually the only artist from Rwanda from East Africa wabashije performing muri Afrima right from East Africa no but from Rwanda from East Africa From East Africa? I don't know, man. East Africa tushaka tutabiza ko from Rwanda From Rwanda, maybe from ushaka ko Rwanda. Uvuze Rwanda vuga no Burundi, it's the same. So I think yabashe kujya muri Afrima nano hurizwa bari bose bakomeye cyane muri Africa bakaba ibihembo. So he was the one wagiye performing ayo. So reka tutangire tumenye what Platini. Karibu first of all muri America. Thank you ndashima no kumwanyakiriye ku Abavip TV. Yes. Uraza kumbaza ariko nanize kuma ikibazo kimwe gusa ndagwa ikibazo kimwe jama abatuntu bakambaza ikibazo kimwe dusoza okay turaza kubikora cyangwa kubikora dutangira yego shaka gukora dutangira okay ngaho banza warubanje kumikaze so nandi nagushimiye impamvu nashaka kubanza nuko munyakire ku Abavip TV kunashaka kubaza why that name why Abavip TV that's the thing uraza kumbaza ikibazo ariko Abavip TV of course there is a VIP na kenshi tugeze bacu muri Afrika ara mu VIP ngo aba nabantu bakomeye n'ikindi abantu bamwe nabamwe bakumva ko batakwisanga mu VIP so rero twara ku kiganiro cyacu ari ikiganiro kigisha abantu kwiteza imbere kujyana twese tugafashanya tukigishanya twese twisa VIP okay ni gute abantu twese twajya muri abo bantu bakeya bitwa 1% tukabajoining twese tukaba VIP sinema twavuze ati twese abantu bakunda kwiga bakunda kwiteza imbere turi VIP nubwo bitatu tutarabifata mu ntoki ngo tushire mu mufuko ariko kuba tubifite mu mutwe umuswa tuzabifata okay nubwo na nimfite amatsiko akara twika alakara hahiye cheers my brother so Platini abantu bakumenye ninde Platini tumaze kubwira ko uri umuririmbyi n'iki so ninde Platini muri makeyi
uri umuririmbyi ese ufite umuryango just a short introduction about Platini. Yeah, thank you. Ni ubundi amazina niswe n'ababyeyi nitwa Nemeye Platini. Nemeye Platini. Hanyuma ndi umuhanzi w'umunyarwanda, sinkiri ingaragu, ndubatse mfite umugore umwe n'umwana umwe. Mbere najya nawe mvuga ngo ndi umusore byararagiye, ndi umugabo w'umwana umumama umwe karabaye umumama umwe n'umuhungu umwe. And then ufite umuhungu? Mfite umuhungu. Ufite imyaka ingahe? Umuhungu wanjye afite umwaka n'amezi. Okay. Umwaka n'amezi. Ntuye i Kigali mu Rwanda, ari no Kigali, ni mu ntara y'Iburasirazuba. Mu ntara y'Iburasirazuba. Nkora umuziki just and umu businessman w'umunyamuziki. Nkora umuziki wa business, not hari umuziki akana umuziki wa business. Ibi niyo bintu abantu wenda turi buze kuganiraho tubideveloping abantu bamenye kubitandukanya. Narangije kaminuza muri Butare. Warangije amashuri? Abantu benshi baradukurikira ngaha, urubyiruko rutoya bashaka bafite ababyeyi nabo bakuru, ababyeyi bacu ariko bumva ati umuntu akurikiye umuziki muri Afrika se yarize yagize iki byagenze bite se wowe koko warize urarangiza none ujya mu muziki ibyo bintu ntago babyumva warangije muki byagenze bite ni gute utangiye career yawe? Kurangiza kwiga byo ntibibaho kuko umuntu ahora iteka yiga. That's a good answer. Ariko degree mfite ni bachelor's degree muri communication and journalism. Right. Mu Kinyarwanda bavuga itangazamakuru n'itumanaho. Niho mfite degree, bachelor's degree muri kaminuza navanye muri kaminuza nkuru y'igihugu cyangwa bitaga National University of Rwanda. Wize UNR? Yego. Abantu bigaga muri UNR barabahanga? Ni bimene. Of course kwa baranyohereje nuko muri high school ndimo muwagize amanota meza. Vugisha ukuri. Wari mu promotion yihe muri high school? Icyo gihe nari ndaje 2007 ndumva muri section nigagamo yitwa literature. Muri lettre. Nari mu bantu 30 beza. Kuba waragiye muri UNR ni amanota menshi ndabizi. 30 beza mu gihugu ndabizi nari ndimo icyo gihe. Sabanga ibintu by'indimi n'ibintu byawe. Niyo mpamvu kuri imirimo zitandukanye. Ni bimwe mu bintu twigaga birimo kandi kuko nabigerageza cyane. Ariko ikihambaye cyane cyari ubuvanganzo. Kuko lettre mu Kinyarwanda twabitaga indimi n'ubuvanganzo. So ubuvanganzo ari nawo nkomora ibyo ndirimbo ubu ngubu biva of course muri talent ariko n'ibintu nanyuzemo mu ishuri. Lettre n'ubuvanganzo. Ibyo ni ibintu bikomeye. So ruvuga ngo aha ni ahantu heza. So urize urije muri lettre ku buryo utsinze mu ba mbere wize muri university nkuru y'igihugu. Ku muri kiriya gihe nanjye ndi mu bantu barangije muri iyo myaka. Ari ama university nkariya wajyaga maruko uri mu ba elite. So ngo amashuri ntabwo yarakunaniye. Arabyo nabwira abantu benshi baVip umunsi yuko umuntu ataririmba n'iki kubera ko amashuri yamunaniye ari ikirana. So hanyuma uza gusanga uri muri university ujya kwiga. So ni gute Platini neho ajye muri university ari iki? Ese wigeze ubineza zo kuzaba muririmbyi ku buryo umunsi umwe umuziki uzaba nka business? Muri Abavip turazogera kuri business kuko tuzaba tuganira business entrepreneurship. Tuzaganira kuri ibintu Platini tugira tubwigiraho kuri business entrepreneurship. Uko twakwiteza imbere. Ariko Platini ugiye mu mashuri maybe wari ufite ababyeyi. Ababyeyi bacu muri Afrika ko tuzi ko bakubwira ati genda biga uzasaba akazi. Ni gute umuhanga nkawe agiye muri university nkuru y'igihugu ukaza kwisanga kuririmba? Ni ibintu biri a little bit complicated ariko byarabaye. So nsubiye muri background gatoya, njyewe nakuriye muri church. Nyuma y'ibyo by'amashuri n'ibiki nakuriye muri church, ndi umuririmbyi uri indirimbo zo guhimbaza no kuramya Imana. So nisanga no mu buryo bw'amashuri muri ibyo nakubwiraga muri lettre.
noneho bakatwigisha guhanga ubuvanganzo burimo categories nyinshi cyane tukabyiga nkumva ndimo ndarushaho kuba motivated kabisa nkumva nshaka just to express myself mbinyujije muri art. Hanyuma kubera no gukizwa rero ndirimba muri choir naje gusoma igitabo kirenze ibindi kugira ubuhanga mu buvanganzo aricyo Bible. Very good, yeah. Bible rero buriya nicyo gitabo cya mbere I think kuri njyewe cyandikanye ubuhanga mu by'ubuvanganzo ko kirimo genre zose z'ubuvanganzo. Ushaka Proverbs urazibona muri Bible. Ushaka short stories urazibona muri Bible. Ushaka inkuru zirambuye muri Bible zirimo. So nagumye mba interested no gusoma Bibiliya cyane. None ko ndi umuririmbyi muri choir urumva muri kwakora melodies n'ibiki nkafata bya bintu nasomye muri cya gitabo nkunda nkabishyira into melodies. Right. Nuko ubundi kuririmba byatangiye. Mpimba indirimbo nkazireza choir ikaziririmba. And then one day aho muri secondaire aho ndi muri secondaire. Ndangije indirimbo zanjye uko ndi muri church. Icyo gihe ntabwo waririmbaga wowe? Njye narimbaga muri choir ariko nkandika nkazibahereza expressions vanye muri Psalms muri Bible ibintu nk'ibyo nkaziba bakazi none sande tuba turi kuramya gwimbaza za ndimbo zanjye bazishyiramo nkabona everyone is excited you know yani ndabishoboye ebwo ravuze ni rero you know what my gift ko nari naratinze ku discovering what is my gift. What is my talent? Nakinaga umupira, nkakina volleyball, nkakina soccer, football wacu tubyita football mu nyubabara muri Amerika. Nkakina ibintu byinshi, nakoze ibintu byinshi ariko naje kuvumbura yuko impano yanjye ikomeye ari uko nafata icyo feelinga mu mutima wanjye nkaki expressing aminyuje muri melodies. Nuko natangiye kuririmba rero. Nuko ubuhanzi bwanjye bwatangiye. So warumbaje niba narabitekereje uko nabitangiye. Byatangiye gutyo natangiye no gutekereza ko mu professional ariko none ndi muranje high school nanje secondaire naravuze ni rero you know nakoze experience muri church barishimye niki so ndacyafite ibintu byinshi mu mutima wanjye ngomba ku expressinga ku isi yose abantu bakamenya ibintu byinshi bindimo nuko natangiye ubuhanzi. So nuvuga ngo ikazweka gato kano ku bantu ku kantu akagena culture turimo ababyeyi ababyeyi bawe bari supportive yaremeze bite batangiye kubona ushaka kujya mu muziki? I don't really know sinzi ko mfite igisubizo cyanya cyo kuri icyo ngicyo kuko byinshi nabikoze batabizi ariko mu kintu nshima papa wanjye aracyana ariho niyo mahirwe nagize ndamukunda byatari is young y'abantu bamboye bamwe ngo ni mukuru wanjye. I remember the first time mubwira ndashaka kujya studio nari ndangije high school ntegereje amanota ya leta kwa sohoka yaranyize ko mu ishuri nazaga mu bimbere ndani ndumva shaka kujya muri studio hamwe ati sure atoke arambye atumva rero studio bagenda badasa nabi wambare neza uke araje ampereza ibihumbi 5 by'amanyarwanda ubu ndumva ari $5 right amezi 5 by'amanyarwanda ati genda uje studio akiragiye na $5 yagiye wenda afite agaciro ka $20. Yes sure icyo gihe kabisa ama 5,000 ntabwo nzabyibagirwa aran supporting aho nje muri studio man ubwo umubyeyi sinzi nanjye icyo ntamo yahize cool man. Yes surumva nta mboga muziki zubona ku babyeyi ku babyeyi ho nta kibazo nagize kinini oya ntacyo. So noneho gato yatura mu gutangira ujya muri kaminuza urumva ukomeza kuririmba professionally. So ni kuko waje kuza Abavip abantu shaka mudukurikira bato yamushaka mutabizi ariko abantu wenda bari bakuze mu gake bakurikiranye muziki muri 2000 mu Rwanda bazi group yitwa Dream Boys. It was one of the biggest groups in Rwanda. Yatwaye igikombe cya mbere cyarebaga umuhanzi ukomeye Guma muragituraga baga ari umuntu wa mbere wakomeye mu Rwanda. So mwaragitwaye. So Dream Boys yabaye formed when you were university cyangwa nyuma muri university? Yeah, during university times.
ninjiye muri university, so I was struggling to make music, not because I didn't know how to sing cyangwa ntafite talent, ariko money was the problem, ntabwo twari dufite investors. So kwihuza rero kuko nta mafaranga yarari, mugenzi wa kazana this nawe ukazana ibi ngibi, so nicyo kintu cyonyine cyashobokaga. So turifominga, twiga muri kaminuza, mwe yiga muri KIST, nanjye niga i Butare, tukaduhura mu weekends ntashye nje i Kigali, tukarecordinga. That's how twaforminze group. Iragenda nyine ba popular group, tuba successful buryo butandukanye. And I think Dream Boys tangiye, that's when we sat down and say, why are we doing this? Kubera iki turimo turakora ibi ngibi? Mbese Dream Boys tangiye kugira success cyangwa se success mukiga cyangwa mwarangije kwiga? Twe tukiga. Okay. Ni gute mwabashije gucombine ko si ikintu nshaka abantu benshi bamenya ko guhitinga turabizi ngo hari abantu bisaza. Ni gute mwabashije guhitinga komeza amashuri wowe? Bro, sinkubeshye harimo n'Imana n'iki, ariko cyane cyane n'ubu rero umuntu aba yaranyuzemo mu buto yazamuka. Nge nkeka yuko mu burere nahawe n'ibyo 5,000 nkubwiye papa yampaye, yabimpaye ko yarazi ko mu ishuri ntaga doubting, he was sure ko mu ishuri ndi ready. Ngira ngo no kuba successful mu muziki n'ukubera ko have tugama akantu kavuye mu ishuri. Right. Ishuri rero riduha basics tushobora kugenderaho ubuzima bwose butandukanye, kuko njyana ibyo twagiye dukora twanyuzagamo nyine iryo inarasomye inararibonye inarasomye. Cyangwa ngo mwashiragamo kuba mwarize mugakora ibintu mu buryo wenda muri professional. Hari icyo ishuri ryaduherezaga, ishuri rikatwongerera nyine hari ikintu ntekereza ko hari ikintu ryatwongeraga abandi badafite, kuko twabaga turi avance mu bitekerezo, n'izo ndimi nyine twavugaga ziguha avantage yo gucommunicatinga, cyane cyane nkanjye wize communication, rero byaranyoreraga nyine gukora izo gahunda z'umuziki. None se reka tujye noneho do fast forwarding, urumva ukuntu watangiye Dream Boys mu successful. Actually nkuko nabwiraga Abavip, maybe mushobora ko mukiri batoya mutazi Dream Boys, please mujye kuri YouTube murebe Dream Boys, murebe Platini bari baratwara ibikombe Platini, ariko so kwasaga ntabwo byari bimeze neza. Platini yataratoreka ikintu cyitwa twita mitende, yarataragitora, ariko ubu ngura ariko mitende yaje ni gake ni gake. So no ngo so now fast forwarding to today Platini no twinjiye muri section ngewe nkunda igihe n'ikiganiro cyacu turimo, kuko ibintu byose dukora tubishagira ngo byibuze umutumirwa wacu asige yigishisha abantu ikintu, yaba toya urungano ndetse n'abari hejuru bagire ikintu bakwiga mu buryo bwo bati you know what, ni hano ibihe bigeze, reka dutoze abana bacu cyangwa bari hasi muri ubu buryo. Platini ku muririmbyi muri East Africa, mu Rwanda, mu Burundi, Congo, n'icyo ukabasha kwitunga mu buririmbyi, biroroshye cyangwa ntibyoroshye? Mvuge gute, kwitunga ubwabyo ntibyoroshye. It's tough kwitunga, kwibeshaho ukabona icyo ukeneye cyose uko ucyifuza, ntibyoroshye. Noneho mu buhanzi ntibyoroshye na gato. Ni ikintu ndumva nsubije ikibazo gusa. Cyari gifite follow up question, kuko nzi ko abantu bafite talent ni benshi cyane iwacu, ni benshi mu rwego ngo bararimba, hari abana baririmba ariko batazagira bamenyekana. So kuba umuririmbyi ukamenyekana, wamara kumenyekana ntujye ntibigujugunye hasi ngo naho ujye mu bindi bibi, ahubwo ukomeza umuntu ukabasha kwitunga ukibeshaho. By the way, Abavip Platini turaza gushira amafoto y'inzu ye muyirebe,
ni inzu ifite value y'amafaranga menshi ngira ngo muraza kumureba ku mafoto. Iyi nzu navuga ko ari mu bahanzi bake maybe babiri mu Rwanda bashobora kuba bafite inzu nk'iyi. So Platini rero tuje ku kintu cya money management, ukubika amafaranga, kuyasavinga, ukutekereza kuri business, kuko igana cyo muri cyo ni cya business no kwiteza imbere. Mindset yawe ku kintu cy'amafaranga, ukuntu bayakorera, ukuntu bayabika, niki nihe niwe ubumenyi ufite ku mafaranga, niki wakwigisha abantu bari hasi yawe? Ku mafaranga rero, amafaranga iyo nyavuze ndanishima byatari. Ariko zikibaza niba abantu benshi badashaka kuvuga ku mafaranga. Money is everything. Wowe ndishima cyane. Okay, wavuze ko na Bible. Yeah. Umugabo twa Salomo muri Ecclesiastes cyangwa mu mubwiriza navuze ngo money answers everything. Ngo amafaranga ni igisubizo cya ikintu cyose. So amafaranga rero ufite n'icyo wari ngiye kuvuga ni igisubizo cy'ibintu hafi byose wenda ariko hafi ya byose. Amafaranga rero ikintu nyaziho cya mbere nuko akemura ibibazo byinshi cyane umuntu ashobora kuba afite. Nibyo wibwira, ibyo ubona byinshi bikemurwa n'amafaranga. Ari nibyo wibwira ko bitakemurwa n'amafaranga ariko bikemurwa n'amafaranga. Wari mutanga rero ingero kuri njyewe, mu by'ukuri ukurikije inzozi zanjye ntabwo ndi umuntu achivinzi, ntabwo ndi umuntu wageze ku bintu bihambaye, ariko muri music ni wacu mu Rwanda n'ikindi mu bantu bagerageje kugira ikintu wenda bageraho, kandi kuko sinakigaya kuko nubuhamya ngomba kujyamo abatoya banje kugira ngo bibabere isomo n'iki. Sino kubyitaka nk'iyo umuntu avuze ngo Platini wubatse inzu, reba ufite famille imeze gutya, reba uguze imodoka imeze gutya, nje nta muntu blaming kuko ni inspiration abantu bazankuraho at the end of the day. Amafaranga ni meza ariko agira uburyo abonekamo, ajya n'uburyo akorerwamo. So mu gihe cyose nabaye muri muzika nagiye nkorera amafaranga atari makeya, akora n'andi makeya, ariko ikintu gihambaye cyari ukuyabona, ariko icyari gihambaye kurushaho ko ari ukuyagumana. Right. Nendira gatoya. So there is making money. Kuyabona. Urahitinze baraguhamagaye gukora ikiraka na. Ibyo cyangwa se ugiye gukora ari Abavip twumva ukajya ukora bakaguhemba. Ibyo bintu biroroshye rimwe na rimwe. Kuyakorera ni kimwe, aho kuyabika nacyo ni ikindi, kuyagumana. Ubona ubwo ngiye Platini tugiye kumwigiraho. Kuyagumana si ukuvuga ngo yabike, ubashe kuyagumana no kuyabyaza umusaruro. Yego. Kugumana amafaranga nuko today umibihumbi 100 ejo ugasanga yabaye 200. Niko bita kugumana amafaranga. Ko ngumanye ibihumbi 100 still nta kintu naba ndi gukora. So inshuro zose nagiye mbona amafaranga, nagiye ntekereza what next. Ko nyabonye nonaha ejo nzongera, aya ngaho nyabonye araza gukora iki? Kuko ayanga amafaranga ubundi umuntu w'inshuti yanjye kuri abereho gukoreshwa. Ahubwo ikintu cy'umumaro kirenze apana kuribwa. Apana kuribwa, gukoresha. Ikintu cy'umumaro, donc amafaranga kuyabona biroroshye. Ahubwo none icyo amafaranga ari bumare nicyo kintu kiremereye burya gihambaye cyane. Bimwe mu cyo nagerageje wenda ababishobora babinigiraho, abandi nabo bampa ibindi bitekerezo, ahubwo kimwe mu cyo nabonye nabashije kwigomwa, avuga ni ntago ndi bugure Lamborghini, ntago today ari wo mwanya wo kugira ngo ngure flexing nge hari ngura amacupa ya Martel NC n'ibindi. Uwo munsi flexing nta ni cyana cyiza ringe ako hari imbere ya mariage. Ndabivuga kubera yuko cyama dukoresha kandi birakorwa. Barabikora. So natekereje ndeba mu Rwanda niki cyama future, nza gusanga kwiyubakira ejo kuri landlord atazansohora, investinga mu kubaka
ni investing icya kabiri muri career yanjye ndayiboostinga kuko buriya mu bintu bintwara umwanya ni investinga muri career yanjye kuko uko spendinga mu muziki wanjye ni nako amafaranga ngarukira kuko nta spendinze mu muziki ntabwo umuziki wangaburira niba spendinze mu nk'abayavana muziki nka spendinga monye ubw'inyanya nizo nzaba ntegerejeho amakiro niba nayashyize mu nyanya ariko nyashyize mu muziki nyine niko angarukira so nizi icyo kintu cyuko ngomba kuyabika ariko namara kuyabika ikintu cy'ingenzi kikaba icyo nyakoresheje so mboye cyambere wahisemo kuyakoresha no gushira muri business yabare y'umuziki cyangwa impano yawe ariyo yayampaye n'ubundi icya kabiri no gushira ahantu nzaba natekerezaga ko ariko nakuze numva papa ambwira buri gihe twe tuvuka muri Congo niho navukiye tuvuga ibiswahili byinshi uzaba barambwira ngo mwana wume ni nyumba mwana wume ni nyumba kandi kuko narabyumvishe ko nimara kugira inzu nkagira aho mba ndi pose ibindi byose bizakomeza hazabahiye ariko none ibindi byose bizanyorohera kubikora ko nzaba mfite aho mbarizwa ni nk'igihugu afite igihugu nk'u Rwanda igihugu cyacu dukunda cyane ibintu byose biragusanga ariko ufite ahantu ubarizwa witwa umunyarwanda witwa na hano muri Amerika abantu benshi tuba n'abandi baba I think ubanza kuba ati ndi umunyarwanda ufite igihugu nkonge nkomoka muri no identity yamara kuboneka ukabona noneho kwigerekaho ibindi bintu byose rero n'uburyamo ahantu umuntu atura umuntu aba iyo umaze kuhabona noneho tutangira guseta iyo ni basic kuri tutangira gusetinga noneho ibindi ufite umutima utuje nuko nabitekereje kandi so far it's not bad kuko iyo nzu ubwayo nyeka ko nayivanamo n'izindi business zitandukanye no actually hizi nka VP nkoze summary cyane y'ibyo umaze kuvuga Platini abantu bakwigiraho niba kuri koso umubwire ako genda umwarimu nkunda kuvuga ibintu abashira ku murongo Platini navuze tuvungize ikintu cyambere kivuze ati hari ukora amafaranga of course ukora amafaranga akorera amafaranga bitewe n'impano ufite baratumana kuririmba cyahari ufite nishaka ufite n'impano ushobora kubukora cyangwa se ubumenyi wize mu ishuri cyari ukora amafaranga ariko gufilima nka Joel aho waturamukije wowe Abavip sa ngo nawe ikigije cyose ushobora kwiga n'ikindi kikaba cyakwiza amafaranga ariko bamwe arinjira agasohoka ariko bizaga ndavuga ati kwinjiza ni kimwe uko yabangana kose ariko bika basi so urumva wize kubika muzika kubika ntiwabika ngo wicaze gusa ugatekanya shire mu kindi kintu icyambere avuga uti nasubije mu cyambaye nanone nukugira mu rugero shaka gusobanurira umuntu nka Joel nayabone bivuye mu gukamera ayasubize mu yandi makosi yatuma arushaho gukamera birenze cyangwa se ya editing kugira ngo ave mu rwego rumwe ajye kurundi wowe nicyo wakoze kugira ngo wongere iyo business yawe noneho ibingizaga ijana yinjiza kuyagura exactly ariko anasigaye atireka shire aho nzaba kwini security ya famille nabambeshyira so uko bipanze kandi so far niwe biragenda actually izo nizo principles ibyo nabikoreye Platini yaba ari Kigali mu Rwanda iwacu nta business ifite muri Amerika nubwo ariho nicayeho nonaha nta business ifite mu maje no kuvuga ngo Afrika nibishoboka gushaka ari mwe muravuga nuko muri hanze mwana birakomeye niye message ufite abantu nkabo ngabo reka nkubwire ndiye maze kuzenguruka hafi isi yose nageze ku migabane yose ariko uburyo wowe umeze bikureflecting ahantu hose ugeze uko umeze i Kigali ni nako reflection yazamera muri Amerika kuko hano muri Amerika turi hari abantu benshi bakubiswe right kandi bari hanze hano tugenda aba homeless ba homeless so icyo nemera ni kimwe nuko wowe ubwawe ni wowe biheraho muri Amerika ushobora kwabera successful no muri Afrika wabera successful kandi wahabera imbwa hano no muri Afrika ushobora kuhabera akimbwa ndayivuze
byakunanira hano muri Amerika nicyo nuko byakunanira mu Rwanda. So aho uzajya hose the way upangamo ibintu byawe, the way reflection yagaragara niko izagaragara ku isi yose. Hanyuma hakazamo n'izo factors zindi tutagira icyo duhinduramo z'uko ibihugu bifite ukuntu bya advancinze muri bintu byinshi bitandukanye. No natwe abanyafrika tukaba dufite ahantu tugeze, ariko uko byagenda kose bihera kuri wowe discipline yawe icyo ushaka kugeraho, vision goals. So ngo wagize vision ugira goals ushaka kugeraho kandi waragerageje nubwo ari muri Afrika babasha kugira icyo ugeraho. No the transition inze tugasura no gato kuri career uri hano muri Amerika. Nibaza ko ni wowe muhanzi wa mbere ugiye gukora tour muri Amerika. Ndatekereza kuko nubwo dufite abandi bahanzi baba hano bari based hano bakora concert here and there, ariko ntabwo barazunguruka ama states arenze kangahe ngo bakore tour. So uje hano uri muri right now turi muri leta ya Maine, state ya Maine. Urateganya concert ryari imeze gute? First of all, narishimye kubona opportunity yo kuza hano. Mvuga opportunity yeah, ariko ni opportunity twebwe twize hariya. Nagize opportunity yo kuza hano and I thank God, ndashima Imana kabisa ko yabikoze, ko ni benshi babyifuza kubigeraho wenda bikaba bitarakunda. N'umuhate nagiye ngiramo. So ndi hano muri Maine ko mpafite concert tariki 11 z'ukwezi kwa 11. Yes. Tariki 11 bisubiremo kwa kantu kararemereye. Tariki 11 z'ukwezi kwa 11 iyi November tugiye gutangira. Izaba ari kwa gatanu. Tuzahera saa 3 till down. Nababwiye yuko mbifuza kubabona, ndabizi namwe mufite urukumbuzi rw'umuziki nyarwanda. Nanjye niteguye kubasusurutsa. So abantu batuye muri state ntibazabure no mu nkengero zayo za Boston n'ahandi bashobora kuza bakaza kwitabira concert. Ko nimboneka rimwe we don't know igihe tuzagira undi muhanzi w'umunyarwanda hano ntago tubizi. So bazaze bashyigikire nanjye nkumbe kubabona. So Abavip actually murabizi tuyo bantu tuba hano muri US and Canada ni Buraya no tandukanye tudukumbuye abahanzi b'iwacu kwa Platini baza kwera kudususurutsa tukumva abantu turi mu Kinyarwanda tukabona kandi nanone si byo gusa tuba tunakumwe natwe kongera guhugura. You know, harimo abantu benshi nkumwe Abavip hano bari hano muri Maine, bari muri Texas, bari Boston. Please mumanuke tongere dusuhuzanye duhoberane tugane dusangire tunumve music iwacu. So 11th of November 2022 9 p.m. in Portland, Maine. I think my tickets are kuri Eventbrite. Yeah. You know, /Platini. Cyangwa mukajya kuri page kuri Instagram page ya @coach Gael mukabaza details cyangwa se kwa Platini himself cyangwa se Inox Entertainment. So hose mushobora kubona details, ariko nose muri US nzi ko mutaburana mukura informations ziyo ntuse. Akiragira ngo mbabaza akabazo kamobe Abavip. Bitangira 9 ariko ndufite nyine ushaka kurangira 1 am. Murashaka after party? Namushaka after party? No commenting. Tumenye ko bashaka after party bano bantu. Njam here. Baramutse bashaka after party kuri uwo munsi ushobora gukomeza kandi. Njyewe stage sinjanda nubundi nuko amasaha yano panze, ariko I'm ready to give 200%. Ku buryo bashaze after party twakomeza tugakora. Kuko niba tanayishaka nje nzayikomereza amafaranga. Yatari kabisa. So bari completely aba dukurikiranye hano tugarutse gato mu kuruhuka entertainment mu bintu bya business. Hari na EP mini album ugiye guskolaunching. Ese wayitubwiraho abantu bari hano hari akanuzo bavungiriraho muri concert bimeze bite? For real ni cyo cyari igitekerezo cyanjye cyuko nabaririmbiraho zimwe mu ndirimbo zigiye gusohoka kuri EP yanjye.
ni EP mazi almost 6 months ndi gukoraho nayikoze amezi 6 ubundi yatangiye album ngenda nyivunguraho zira ndirimbo zikosari iki yari album ariko ndavuga ni abantu bakeneye indirimbo let me give them a song ariko this time ariko simeze neza thank you ndabaye indirimbo sorry zigera muri 6 zateguwe neza tuzabamenyesha muzazikura vuba kugira ngo muzazibone ariko concession no kugira twamaze kubamenyesha twabamenyesha aho zabazisanga hanyuma ni nziza ni indirimbo ziri heavy sinzi ko ni indirimbo nagiye nkora mbere hari aho bihuriye ko this ones ziri heavy cyane so nzayibabwira gusa izina ryo niryo nziri hanze EP twayise ngo baba EP twa baba hariho n'indimbo twa baba wasemuka kandi muri rya jwi rya baba akandi kantu zonetse tugiye muri session sasa ya nyuma minota 5 ya nyuma yogira ngo tuvuge utuntu just tuhura mu mutwe tugira iki hanyuma ndakubaza utubazo tune twihutirwa ugomba kunsubiza mu interuro imwe hanyuma nawe ikibazo cya nyuma cya 5 urakimbaza ntangiye gusubize vuba vuba hama noneho turangize n'ubutumwa ushaka guha abantu bari muri diaspora n'abantu bose Abavip baradukurikirana bari kwaze kigiye kuntesha umutwe kandi nkibura ndaceceka so here's the thing ikibazo cya mbere baba EOP abantu bakoze mu buhanzi bake bari mu Rwanda bazi ku cyangwa se ku bantu bari bifunga abantu bifunga ako amagambo y'abicyangwe babifunga nzi ko nk'abaparama batumva icyo bishatse kuvuga bagomba kubyara ntago babyumvise kuvuga nyine umuntu ufite swag ako nabyo ntago babyumvise bishatse kuvuga nyine umuntu utwika ako nabyo ntago yizi nabyo bashatse kuvuga ko umuntu wambara neza uri master wambara neza thank you so fashion ni kivuze kuri wowe bro reka nkubwize ukuri nkora music as business but my first belief I believe in art nizerera muri art rwose n'umuntu wese ndeba ajya amenya ko my life is about art abantu ntibakayumve nk'ikintu kimwe kuririmba gushushanya art is a very huge combination so nizera muri art sasa fashion ni art ikomeye cyane nubona umuntu yafashe urukweto akajyanisha n'ishati akajyanisha hafi kuna bikombine nzene that's art ntago ari ikintu gikorwa n'umuntu uwari we wese so fashion yanjye irikora kubera ko mbitekeza muri art nekeza ibintu biri bizarre abantu bakaza kunkomera amashyi ngo wambaye neza bikantungura ariko bijyana kenshi na art thinking mfite muri njyewe turageze iki kiganiro ndaza kubaza kubasaba ndasaba kamera mo aze kumwerekana ukuntu yambaye kuva hasi ugera hejuru uyu munsi ntabwo nateguye cyane wateguye ko byo ni art so fashion so kuri we fashion ni art so ikibazo cya kabiri ukunda sports uvuze yuko ukina umupira yourself n'iki byose nihe mikino ukunda ku isi nihe kipe ufana njye nkunda football ariko hano muhita soccer so mfana amakipe abiri ku isi mfana Manchester United mu Bwongereza nkafana na Mukura Victory Sport mu Rwanda ufana nabi cyane my brother kuri bamwe barabyemeza abandi bakabihakana igice cya gatatu niki Platini akunda ko genda umuntu uramufite passion ku biryo so niki Platini akunda kurya ahantu honyine natsinzwe mu buzima ntago ndi umu artiste mu biryo bro ntabwo ngiye kosha I don't choose food kabisa byose urarya byose ndarya je mange tout
gusa nisanze ibintu bikiriho ifi hello fish ndabikunda hano uyu munsi watetse ifi turarya ifi ubwo bamenye ko babaye ahageze ariko I'm telling you ntago mpitamo ibintu bije byose ndarya Imana yampaye nditangora cyane cheka wenda ku imyaka y'icuma you never know ariko at the moment ndarye bije byose. Okay, ikibazo cya nyuma nihe message iri muri kamera waha abantu bose badukurikiye your fans ufite abafana benshi mu Rwanda mu Burundi East Africa here in the US ngamire tukubonye turashobora kumenya niki so nihe message waduha just from Baba to your fans? First of all, I want to thank Abavip TV for having me today. Ndabashimira kwa mwanyakiriye. Thank you so much. I much. want to thank the host, Coach Gael. It's a pleasure, my brother. One of the biggest people buriya mugomba kumumenya abantu mukurikira ibiganiro, not only a coach but a very human. He's very human, you know what I mean? When somebody supports music twe turamukunda umuntu supporting abara music abari kuri twe bari ibintu bidasanzwe nk'abahanzi. So mfite messages nyinshi ako ndagenda kubyo twaganiriye. First of all ndajya muri business kuko purpose ikiganiro ni business. Icyambere nuko nyabuneka mu bintu byose ubona ugomba kujya ugira ikintu ubika twize kujya dupartager ibintu kavuga uti niba mbonye 100% 20% ndayishyira muri ibi 30% ndayishyira muri ibi 50% ndayishyira muri ibi donc salary ya ikaza iri divided muri percentage. No ntago mu byukuri show yanyu narebye nuko twabyigishijemo. I didn't know kabisa. Show yanyu narebye nimwe sinabyumvishijemo ariko niko nsanzwe nkora. So nawe uri kutureba nona muri business yose ukora ubuhanzi, ububaji, ubuhinzi niki wajya udividinga income yawe muri izo percentage bizagufasha kuyicyo savinga nicyo investinga. Aho ni muri business. Secondly, ku by'ubuhanzi bwanjye hari abasore batoya inkumi bato bashaka gukora ubuhanzi, please welcome. Mushyiremo ingufu zose zishoboka. Isi irabategereje ikeneye kureba impano nshyashya, ikeneye kumva ibintu bibavuyemo bitari byo Platini yaririmbye, bitari byo Bruce yaririmbye, bitari byo Ben, bitari byo Davis Medi yaririmbye. So bring what you have mubishyire kuri scene, isi irabategereje kugira ngo irebe ibyo mufite. And work hard and never give up. Of course, to give up is not an option. It's not an option. That's it. Hanyuma ku bari tuye muri Leta Zunze za Amerika ndongera kwibutsa gusa kimwe. Ndi hano kugira ngo mbataramire tariki 11 muri Maine Portland. Andi matariki ibindi bitaramo tuzagenda tubibamenyesha. So guys, thank you so much. Ariko Gael banantembereza bari hafi nyuma ya show niteguye gutembera Amerika. So murumva yuko Abavip ariteguye kuza kurya ubugari n'isamaki ku bantu bose ashaka kumutumira muri Amerika. Yeah. Right? Yeah. Ariko rero ushaka gutumira EOP udatumiye umutoza w'abakinnyi. Umutoza w'abakinnyi Coach Gael ngomba kuba mari akunda ifi nkuru inyama y'ihene. So tugahurira ku bugari. Ubugari buhari, hari ihene, hari isamaki, tukaza tukagutwika. Niko bimeze guys. So urumva rero uko bizabimeze. So Abavip, we love you so much. It's not only show nyine rafite hano muri Maine azakora n'izindi nyuma azajya Michigan, turapanga Texas, turapanga amasita atandukanye. Please follow Platini kuri Instagram, Platini official, YouTube, Platini P. Yes, turazishiraho hano kugira ngo mukurikire ko ibiganiro byose tuzabigira. Hanyuma nanje ni @coachgaelk kuri Instagram cyangwa se Abavip TV kuri YouTube. Tuzakomeza kuvuga aho ibitaramo byose bizabera hano muri Amerika hose n'amatariki. Hanyuma turakora cyane mwese mukomeje kudukurikira. Rero urugambiro ryo kino kiganiro ubundi tuganira ibiganiro nk'ibi ngibi kwiteza imbere business entrepreneurship. Rimwe n'imwe tukazabana nk'aba ngaba batwigisha twigiraho tukaganira tugasangira.
So subscribe and stay and share. So turabakunda cyane. We love you so much. Platini, thank you so much. Thank you so much, guys. It's a pleasure kuba twakubonye uyu munsi. Thank you. Actually, this is the beginning. Thank you. Nibaza yuko ukuntu tugufitiye uzanyuza muri US every year. Ntawe uzasiba. Twemerere tuba every year. Twemerere ko tuzanira album every year muri US. Mbese ibintu byitwa album n'ama EP. Tubafitiye surprises, guys. Every year muri US in this house. Of course, next year I'll be here, man. My brother, thank you so much. Thank you. We love you. Bye-bye. God bless. EOP was in the house. Coach Gael. EOP. Baba. EOP. Coach Gael, yours truly. Bye-bye.